urakoze cyane kugaruka kuri iyi channel. Niba uri mushyashya, nibagirwe gukora subscribe cyangwa se na comment niba hari icyo wifuza ko twazakugezaho mu gihe gitaha. Uyu munsi rero mbere yuko mbagezaho ibyo nabateguriye, hano hari contact zanjye, nuko hari umuvandimwe wari wabinsabye muri comment ambwira ati munashaka kukuvugisha in private, kuvugisha hehe. Izi zose nizo nkoresha, nkoresha Facebook, Instagram na WhatsApp. Yini kuri izo, kuri Facebook hariyo iyi foto, ndaza kubisobanura neza kuri ndangije iyi video, ndaza kubisobanura neza, so ntucike. Hano hari amafaranga 50,000, ndaza kubisobanura neza uburyo ushobora gutsindira aya mafaranga. Rero uyu munsi nashakaga kubereka uburyo ushobora gukora uno musatsi gutya. Wari ufite umusatsi udefirije, ufite umusatsi udefirije, urashaka kugera kuri iyi look nk'uko waba wenda tuvuge ufite ibirende cyangwa se ufite amakerire cyangwa se iki, uburyo ushobora donc ushobora kugera kuri iyi look nkaho ufite amakerire cyangwa se naturelle, ufite ibirende nyine. Na uburyo nabikoze, nta bikoresho byansabye, ni njyewe n'intoki zanjye gusa, nta kintu bisaba. Hari igihe wakwibwira ko lockdown ari ikintu kibi, nyamara muri lockdown ushobora kwigiramo utuntu twinshi wiyicariye mu rugo, ukaza ukareba utuntu dutandukanye, ukiga utuntu twinshi. Nanjye mbese muri lockdown y'ubushize niho nigiye utuntu twinshi cyane, so nawe ushobora kwiga utuntu twinshi. Rero uyu munsi uburyo nshaka kukwereka ushobora kugera kuri iyi look, iyi look twajyaga tuyita imiheha muri salo, bajyaga umuntu yagenda akakuvuga nshaka ko mushyiramo imiheha, so naje kuvumbura uburyo ushobora kwikorera imiheha uri mu rugo. So reka dutangire turebe uburyo ushobora kubigenza, kandi biroroshye cyane, don't worry, biroroshye, ni ibintu byoroshye cyane. So iyo maje gukaraba mu mutwe, umusatsi utari wumuka neza, ushatse wanawutosa, mbese uwo munsi ushaka ariko ushaka gusokoza, urawutosa ubundi ugashyiramo amavuta. Nkoresha Kantu leave-in conditioner, wayisanga ahantu hose muri shop, muri Kigali hose zirahari. Noneho nkagenda nzinga gutya nkoresheje urutoki, nzinga umusatsi, ndetse section ushaka, ngiye kubera ko nkunda curls nini, nkora section nini ngabanyamo umusatsi, mbese nkora ibituta binini, ariko ushaka udutoya wakora n'udutoya nta kibazo. Noneho nkawuzinga gutya, kano kanyuma gasatsi kanyuma nkagatebeza hasi kugira ngo bidahambuka. Ibi mbikora umunsi ubanziriza uwo ndi bu styling, ubundi nkashiramo agatambaro ndarana nkajya kuryama. Umunsi ukurikiyeho iyo ndangije kwitegura, ndaza nkatuzingura twa tuntu nkadukuramo, mbese haba hajemo nk'ikigudi, urabona ko ikigudi niyo wasokoza ntabwo kivamo rwose. Nisawa utuntu dushobora kumaramo igihe cyose ushaka, icyumweru, ibyumweru bibiri, bitewe nawe nyine igihe ushaka kudukuriramo ukarabye cyangwa se ubundi buryo. Iki kigudi cyacu ntabwo kipfa kuvamo mbese. Ngenda nsokoza bitewe n'uburyo nshaka gusokoza, mbese ndeba uwo munsi icyo nshaka gusokoza. Uyu munsi nshaka gusokoza afro, cyangwa se nk'umuntu nyine ufite utadefirije nshaka gusokoza afro, ubundi nkakuramo imirongo ahantu hose, ukuramo imirongo, ya mirongo wagiye ukatamo hagati ugakuramo imirongo ugasokoza neza hose.
ariko ntabwo usokoza ngo urambure cyane mbese ugende ukoramo hasi ushire igisokozo hasi gusa utazamura hejuru kugira ngo ya mirongo ivemo gusa niyo uri gutagetinga kugira ngo kaza uzikumemo yaneho uyu munsi nashakaga gushiramo umurongo hano hagati ariko byaje kwanga nago narifite igihe kinini ariko nshiramo akarongo nshiramo donc akantu kagata kakarastike ubundi nkoresha karastike ariko uyu munsi nako narifite nshizemo akantu kakadodo niba ufite elastike niyo ikora neza y'umukara of course kugira ngo utaza kuraburiza ushiramo akantu k'umukara kari bufate imbere n'inyuma mbese kari bugere inyuma namara kukazinga namara kugafunga neza nkatebezamo imisatsi igenda irenga nkagenda nyiringaniza hose ni iyi look nyine ni gutya nashatse gusokoza uyu munsi aha so ya surprise rero nabwiye iri kuri Facebook yanjye Celine Carlton urahasanga iyi foto ikintu urakora ni ukuyikorera share gusa nta kindi urakora share ugomba kuba uri warakoze subscribe cyangwa sabone mu gifaransa subscribe no gukora share kuri Facebook nta kindi ubundi ugahita ujya kuri list y'abanyamahirwe abanyamahirwe bose bazaba nyine umuntu uzaba wasinze umunyamahirwe azamenyekana ku itariki 7 z'ukwa kabiri kandi tuzamumenyera hano kuri YouTube live mwese mubireba nibwo tuzahitamo umunyamahirwe nta kindi bisaba ni s'abonner nanoze na share kuri Facebook ubundi ukajya muri iyo list y'abanyamahirwe noneho tugahurira hano isanza ibabwira mu yindi video tukazahurira hano live tugahitamo umunyamahirwe mwese mubireba so ni icyo ngicyo nta kindi murakoze mugire ibihe byiza bye.